Anyway, mbere na mbere kanihanganishe umuryango wacu, inshuti, abavandimwe mwadutabaye ku uyu munsi duherekeje umwana wacu kuri bamwe, umuvandimwe wanyu kuri bamwe, inshuti ku bandi. Uyu munsi ni umunsi ugoye kuvuga umwirondoro wa Rwamucyo Jean Bosco. Mwagiye mwumva ariko hari n'abawufite bose bawukurikiranye, umuntu adashobora no kuvuga uko uteye. Mu by'ukuri murumuna we yavuze ati iyo umuntu ari hirya aravuga ati urwo mbonye, ariko wagera hano ukavuga uti ni ibitureba twese. Rero mu ncamake ka mbabwire umwirondoro wa Rwamucyo. Ushoje urugendo rwe rwo ku isi, yavutse itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 1976. Yavukiye mu gihugu cy'u Burundi cyari cyaraduhaye ubuhungiro. Murabizi mwese amateka y'igihugu cyacu mu bihe byahise, sinakwirirwa nyasubiramo. Ni nayo mpamvu yaba yaravukiye mu gihugu cy'u Burundi, si uko yari Umurundi, yari Umunyarwanda ariko wahabahawe ubuhungiro. Avukira muri komini Bugabira, Provinsi Kirundo, umusozi ni Gaturanda nk'uko babivuze. Birumvikana niho yakuriye. Abo umwana agera igihe cyo gutangira amashuri ariga. Yahigiye amashuri abanza. Igihe yakayashoje amateka y'ubuhunzi ntabwo yamworoheye ngo akomeze amashuri yisumbuye. Ibyo murabizi, inzitizi zabaga mu buhunzi ntabwo byamwemereye. Igihe kiragera bamwe muri mwe n'abandi bakuru banyu mufata iya mbere mu buhoza igihugu. 1994 nibwo abantu bari mu buhunzi, nibwo twatahutse. Tukigera mu Rwanda, kuko nk'umuntu wari waragizweho amateka n'ubuhunzi, nawe yifatanyije n'abandi kubohora u Rwanda, kuko hari intara zimwe zari zitarabohorwa. 1994 ajya mu ngabo zari za RPA afatanya n'abandi kubohoza uduce twari tutarabohorwa, kugeza igihe igisirikare cyabereye icya RDF, mumbabarire, 1998 yari amaze kuba umusore uhamye, n'igihugu kimaze kubona amahoro, nibwo yashakanye n'umufasha Tuyisenge Claudine, ajya imbere y'amategeko y'u Rwanda, imbere y'Imana, ashaka byemewe n'amategeko. Rwamucyo Jean Bosco yarabyaye, ubu asize abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Ibyo byose yabikoraga akunda Imana. Yari umuntu ukunda Imana, yari umuntu ukunda abantu, yari umuyoboke wo mu itorero y'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi niho yasengeraga. Ariko hejuru y'ibyo, nk'uko abantu benshi babanye nawe hano n'ababyeyi be, natwe nk'ababyeyi be n'abavandimwe, Rwamucyo yari umuntu ugwa neza. Rwamucyo yari ba bantu bavuga ngo ni intama y'Imana, umuntu yamukandagiraga agahita akagaruka.
rero nkababivuze ntabwo Imana itwara ibigwari, itwara abantu beza. Mu bantu beza rero Imana yamwigomwe nawe, kuko hari amateka yari imufiteho. Wa mucyo kuri uyu munsi twaba duteraniye hano tumuherekeza, yavuye mu mubiri ariko turizera. Tugenda numva abantu bavuga ngo ibigizwe ku isi no mu ijuru niko bimera, ndizera ntashidikanya ko rwa mucyo ubu aho tuvugira ko Imana yamwakiriye. Nkaba rero nsoje mbifuriza gukomera, mbifuriza kuba hafi y'umuryango we, kuko iki gihe ni igihe gikomeye, nta muntu w'intwari uyu munsi. Ariko gufatanya n'Imana n'umuryango n'inshuti, mutube hafi, mube hafi y'umuryango we, umuntu yihangane. Nkabashoje rero ndangiza sa mwifuriza iruhuko ridashira, Imana imwakire mu bayo. Akanya ni kongera kuboneka nyuma yo gushyingura, turaza kubabwira umwana waherekeje se n'icyo umuryango wamugeneye. Murakoze. Uhagarariye umuryango warakoze kutugezaho amateka ya Staff Sergeant wa Mucyo. Nk'uko bizwi cyangwa bisanzwe, umusirikare agira imiryango ibiri. Yango Nsabe uhagarariye umuryango wa kabiri RDF, ko yakugera hafi akatugezaho amateka ya Staff Sergeant rwa Mucyo Jean Bosco, umugabo z'igihugu. Murakoze. Nk'uko turi hano kugira ngo duherekeze umuvandimwe wacu twabanaga twakoranaga, Staff Sergeant rwa Mucyo Jean Bosco, nubwo ari ibihe bitoroshye ariko tugomba kubikora n'inzira twese ducamo. Mpagaze hano mpagarariye umuryango yakoreragamo wa RDF, kugira ngo amateka ye bayavuze ni maremare, nanjye ndacamo incamake kugira ngo twumve nk'umuryango yakoreragamo. Mbere na mbere mbanje kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera wa Mucyo Jean Bosco. Yinjiye igisirikare 1994 hahoze hitwa Gashora. Nyuma yo kwiga arangije yakoreye muri batayo zitandukanye. Nyuma yo gukorera muri batayo zitandukanye yaje gutoranywa ajya ku masomo ya gisirikare. Nyuma yo gukora amasomo ya gisirikare ayashoje aza gutoranywa nk'umwarimu kubera ubuhanga, nk'uko babivuze yari yagaragaje, aza kuba umwarimu wo kugira ngo yigishe bagenzi be. Aho hantu yakoreraga rero ariho igabiro, yaranzwe rwose n'ubuhanga n'ubushishozi no kwicisha bugufi cyane, nk'uko babivuze mu mateka mu bantu bose bagiye bavuga. Kugeza uyu munsi rero aho yaje kugira ikibazo cy'uburwayi, ntacyo umuryango yakoreragamo utagize kugira ngo uburwayi yari afite turoko bwakira, ariko burya igihe cy'umuntu aba ari igihe cy'umuntu. Kugeza uyu munsi yavuye mu mubiri. Ubu rero nihanganishije imiryango yombi, kuko yaba umuryango akoreragamo yakoreraga mu muryango ukomeye kandi adusizemo icyuho, ariko nanihanganisha n'umuryango we kugira ngo ukomeze wihangane
muri ibi bihe bitoroshye. Murakoze. Reba imiborogo duhora
twibaza mana biguci wabyemeye murusaku rw'impanuka urupfu rwatugendereye mana wemeye ko gatari asezera ku isi Jugu amosi Manzi umungu witondaga Turabibuka Tese Nituzabibagirwa Mana Uchi wabyemeye Mana nyagasani Nibyakababaro wabyemeye amarira ni menshi reba imiboroko duhora twibaza mana biguci wabyemeye
ashingurwa n'umwe mu bana be umuryango watoranije rero rwa mucyo asize abana
n'impamvu umuryango wagenye umwana wo kumushyingura. Umwana wamushyinguye yitwa Kirenga Olga. Umuryango ukaba wamugeneye inka y'inkuracyobo, inyana y'inka yitwa Intangamasine. Iyo ikaba ari umuryango wamugeneye ko yashyinguye umubyeyi we. Reka mboneho n'akanya ko gushimira mwese abagize uruhare muri iki gikorwa, haba nyakwigendera kirwaye, hari abamubaye hafi, haba mu gikorwa cy'uyu munsi. Igikorwa gikomeye kitakorwa n'umuntu umwe, kitakorwa n'umuryango, kitakorwa n'inshuti zonyine zitava, hose izo mbaraga zigomba gufatanya. Nubwo rero turi muri iki gihe cya COVID gikomeye cyo kwigengesera, ariko Rwamucyo herekejwe neza. Ibyo rero sinababwira ngo mubyihere amashyi. Abanyarwanda baravuga ngo ukoze ibyo agomba gukora ngo ntababigayirwa kandi ntababishimirwa, kuko umuntu aba yakoze icyo agomba gukora. Turabashimiye nk'umuryango. Nta nubwo twavuga ngo tubifurize ibibi nk'ibi, ariko birahora, tubana nabyo, tugendana nabyo, ari ibyiza. Nk'umuryango wa Rwamucyo natwe tuzababa hafi, abatubaye hafi, ari mu byiza tuzaba turi kumwe. Ari muri ibi kuko bibana n'abantu, turabizeza ubufatanye. Turabashimiye rero tubikuye ku mutima. Niba umuntu yabura mu birori bindi, ariko umunsi nk'uyu ukahabona umuntu, biba ari ingenzi. Nongeye rero kubabwira ko kubera ibihe turimo bya COVID, gukaraba birabera mu Bugesera. Ubwo abo bishobokera turaba turi kumwe, abo bidashobokera kubera ibihe ntawabarenganya. Ibyo mukoze turabishima. Ntizimbye rero mu ijambo, ndongera mbashimire cyane mbikuye ku mutima. Imana ibahe umugisha kandi muzakomeze murangwe n'urukundo. Murakoze. Reka dusenge. Imana y'urukundo n'imbabazi, tugushimiye ko ukitubereye Imana, icyubahiro kibi cyawe. Nubwo ibi biba byabaye ntabwo uba wahindutse, kuko turi mu isi aho kubaho no gupfa bibaho, ariko tugufite nk'Imana. Tuzi yuko uzazura ndetse n'abapfuye, kandi ibyo si ibyo tutigeze tubona, ahubwo na Bibiliya n'ijambo ryawe birabihamya yuko ari wowe kuzuka n'ubugingo. Reka rero tugushimire ko wabanye natwe muri uyu muhango, kandi tugusabe no gukomeza umuryango usigaye, inshuti n'abavandimwe, kugira ngo natwe kubaho kwacu turi hano mu isi uduhe kuzagira umusozo mwiza. Ibyo ushaka rero nibiho nk'uko ushaka. Nk'umugisha rero buri wese wabonetse muri uyu muhango no kuba hafi y'umuryango, kugira ngo twese dukomerezwe imbere yawe, kugeza ubwo tuzakubona tutariho umugayo n'ikizinga icyo ari cyo cyose. Izina rya Yesu. Nasoza mvuga ngo Imana ibahe umugisha kuba kwitanga kwanyu, kuko twaje kwirinda COVID tugaca kuri kandagira ukarabe tugakaraba, n'ubundi turaza kuhaca ntagire ugenda adakoze indwara zo gukaraba. Ni kuchi wa chembe ye amari ranime reba imiborogo duora.
benshi wabyemeye. Iyo nibutse iryo joro, ijoro ry'imiboro, iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo. Bendera kwibaza iri kuki nyagasani, wemeye ko tubabazwa bena kankajeni. Ni kuki wabyemeye Mana nyagasani, ibyo kababaro ngibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiboro ko duhora twibaza Mana ni kuki wabyemeye? Urupfu rwatugendereye Mana wemeye ko gatare asezera ku isi. Njugu Amosi Manzi umuhungu witondaga, turabibuka tuzabibagirwa Mana kuki wabyemeye? Mana nyagasani, ibyo kababaro ngibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiboro wabyemeye. Turababaye Mana, kanira urabizi, ariko muri byose shima kuba ya mirimo myiza. Iyo wemeye ko abo bamaze kwisi, turaibuka imirimo yanyu yisa itagereranywa mwakoze mukiriho. Turaibuka ukuntu twabanye bagenze uko y'abantu bagiye kwitabaro abasigaye inyuma cyarabwo abo ababyeyi bambara impunja rero uko mwari mukeneye kumenya ko twagiye n'uko tugarutse amahoro kujya duhagurutse hano twagiye ye twakomeje iyo mu ishyamba ntabwo twaciye amare turagenda turindana n'izi modoka turagenda tugera i Kanombe bahageze amahoro bagiye baduhagarika tukababwira icyo tujyanye banabibonaga tugerayo amahoro tukigera hariya kuri Moroge twasanze ab'i Kigali bari abatuye i Kigali bose bahabasanze
ubwo tumaze kwicara batwereka aho twicara ariko Kigali ho hari amabwiriza akomeye hari amabwiriza akomeye nta kwegerana nta kuramukanya abo umuntu maze igihe mutabonana ni inkokora yewe si n'igipfunsi nabonye ibyo dugiye igipfunsi bo si igipfunsi ni inkokora ubwo batubwiye batirebe icyitonderwa hano mu kugera ahantu ukabanza ugakaraba bafite uriya muti ukaraba wabugenewe abaturage bafite ntihagire uriya muti undi kandi mwicare cyangwa muhagarare mu buryo butatanye ibyo barabitubwira bati rwose bituruhanye imyanzuro uko yari ayivuzwe mu nama y'abaminisitiri tugomba kuyubahiriza se twayica turabyemera baratubwira bati rero ntimubabazwe nuko muje mukaba mutari bugere kwirinda mwese mu mushyingure burya ntubonye hano imodoka yakora duciyemo isibo wa muganga yavugaga amasibo akagira abasigara hano n'ubundi twagezeyo n'ubundi baca amasibo abagiye twese ntabwo twageze ku nzu batubwiye bati rero abantu bari bugereyo ni abantu 15 baduha urupapuro twandika abantu byari bigoye kugira ngo ubone uko twagiye n'abo twasanze twari benshi kugira ngo uzatoranyemo abantu 15 byari ihurizo rikomeye kuko hari ukubanza gutegura imitima y'abantu ati uwo bishyikaho abyakire mbese dutegereza hariya kuri moroge hari abantu benshi nyine hari imibiri y'abantu benshi bakuragamo baratubwira bati rero mwihangane mwe ntimuragerwa hari ababatanze kugera hano turategereza kugira twahamaze nk'isaha irenga ubwo baje kutugeraho baratubwira bati rero mwitegure ni mwebwe mugezweho hanyuma baduha umwanya wo gusezera basohoye aka kagare baterekaho isanduku bakageza nko mu muryango niho twasezeye umuntu w'umuntu akinjira gutya akazenguruka agasohoka ibyo birakorwa birangije baratubwira bati rero kubera ko abantu batari bujye hari aho gushyingura abantu nibutegure indabo zitangirwa hano abantu bashyiraho indabo ngo bavuze bati abantu bateguwe bari bushyireho indabo bakaba batari bugende iriya ntibazishyiriyeho aho ubwo indabo bazishyiriyeho aho ubwo abandi tujya muri ya modoka noneho muri ya modoka twavuye hano turi 30 ubwo bashyizemo abantu 15 uretse ko abantu nta kibashobora hari abo twashyizemo fraude twashyizemo inyarwanda twarengejeho abantu 2 tugenda kuri 17 tugenda rero tugezeyo ubwo kujya kugerayo mu nzira hari bariyeri eshatu zireba abo bantu bagenda mukisobanura muri bangahe nimuzane urutonde kubera ko twari kumwe n'abarya abana b'abasirikare n'abana beza banze kugaragaza rwa rutonde ngo batarusoma bagasanga hari abasaza barababeshya bati hari umukapiteni utwaye urutonde turamusanga imbere bati ngaho nimugendereho n'imbere wenda ntimubacaho tugeze imbere tugerayo nicara hari itente iteye mu buryo intebe kuko ni nko kuri urwo rukuta na hano ubwo twahageze hari uwari uyoboye wakabaye umuhuza w'amagambo tubwira rero gahunda yako zitangiye ariko pasiteri agomba kuyobora imihango uwo twaje guherekeza ari umukirisitu pasiteri ahari atubwira ko buriya twaje guherekeza yavukaga mu miryango hari umuryango wamubyaye y'umuryango yari arimo ko tuza kugira uruhare twese kandi koko niko byagenze hari umukuru uhagarariye umuryango avukamo hari n'umukuru uhagarariye umuryango yabagamo ubwo rero wenda ntafashe umwanya munini gahunda zakurikiranye pasiteri yasenze tujya kwiragiza imana imihango iratangira cyakurikiyeho na ubuhamya bw'abantu banyuranye hanyuma umukuru w'umuryango ahabwa ijambo ndetse n'ababyeyi bahabwa ijambo n'umugore ahabwa ijambo n'abasirikare baravuga ubwo byarangije rero hakurikiraho gushyingura kugira ngo hari benshi bajya bashyingura hariya bamukoreye n'imihango ya gisirikare barasa amasasu
afite buza tugati mihangane ari mihango ya gisirikare kurasa masasu kurasa twashimye ariko byo babikoraga mu rwego rwa gisirikare bihuta nta gahunda yapfuye kandi nta n'umunota wapfuye twihuta turashyira uretse twe gushyiraho indabo nibo babikora imihango yose yari yabo ariko baduhaga umwanya nk'uko batubwiye ngo tumuhuriyeho twese hari abantu babugenewe babikora bakoze n'indabo barangije hari indabo za zindi z'amashurwe bashyiramo n'indabo nini barangije ubwo rero umuhango waho wari ushojwe tuzamuka ubwo ariko mbere twari dufite gahunda yuko turangiza tukaza gukaraba i Kigali ubwo byarangiye yuko ahantu hari hateganyijwe bari bateguye inama yaraye ivuze yuko nta kabari nta hantu hahurira n'abantu benshi hashobora kuboneka muri Kigali ubwo twarangije tuzamuka tubwira ngo tugiye gukaraba tugeze ruguru batubwiye bati yahindutse ahantu tugeze hose keretse muri alimentation nayo itagira intebe umuntu yagura ikintu ahagaze hatubwira bati ibintu birahindutse rero ni ugutangariza yuko abantu bakora bari mu bugesera hano nk'uko abantu twabahamagaye turabegeranya tukabashimira badutabaye tubabwira ko twari gufata umwanya tukaganira tukabashimira ariko bidashobotse kubera igihe turimo tuvugaye ko dutashye tuje gukarabira hano igihe nticyagera amahoro akaba bazasura umuryango ubwo nta kundi twahere ko tujya mu modoka nuko tuje umuhango w'i Kigali twawushoje nta cyaturogoye twagenze amahoro kandi turangiza amahoro tukaba turi hano rero mu rwego rwo gukaraba mbonereho rero nkoresha uyu mwanya mu izina ry'umuryango uretse ko na medali ari bubuze kuvuga nyiri kigera nshimire buri muntu wese uri hano kuva twagira ibyago hano habaye abantu nta gihe habuze abantu turabashimira tubikuye ku mutima abo twagendanye abiriwe hano mwese nta kindi umuntu yabona ababwira uretse kubabwira ngo Imana izabahe umugisha kandi ntawakwifuriza umuntu ibyago ngo bizabe natwe tubaze ariko turabizeza yuko ari mu mahoro ari mu makuba kuko bibana n'abantu twese tuzaba turi hamwe kubera iki gihe turimo ntabwo umuntu yabivuga ntazi ntawavuga itariki tutazi igihe cyo bazakomorera abantu guhura nk'uko n'ubu tuhuye bikabitemewe rero igihe nticyagera amahoro akaba hazabaho uburyo bw'itumanaho ari amatelefoni ari radiyo tuzabamenyesha igihe cyo twazabwira ku kiryo tukaba musoza mbabwira ngo ntibibujijwe waba afite umwanya n'ejo yaza agasura abantu kugeza igihe dutegereza wenda ubwo barimo bavuga hirya no hino inkingo ko zatangiye kuza hari ubwo bazakomora tukabona uburyo bwo kwisanzura ndangije rero mbashimira ubufatanye umurava mwagaragaje muri iki gihe cy'ibyago twagize muri uru rugo murakoze ntabwo neza mvuga umwana wahanze se kakana gato rero nibwo kamuhanze ubwo nta kintu neza ibindi umutekano niwe waboneka igihe cyo kuva ku kigero kizaza nk'uko gahunda yagenze nk'uko babivuze gusa abo dusanze turabashimiye babonye muri inshuti nziza z'umuryango reka dukomeze tube hafi n'umuryango nk'uko bisanzwe kandi abanyamuryango mukomere ntabwo nshaka gufata rero undi mwanya munini ntabwo nagenda
ntanabaragije imana kuko mfite izindi nshingano nazihagaritse baranyemerera rero baranyemerera baragize imana hanyuma nimuza kubona ntakiri hafi mumenye ko nagiye kandi mukomeje reka nsenge mana nziza reka twongere tugushime ko no mu ibi bihe bitatworoheye kigeze udusiga wakomeje kubana natwe yaba bavuye Kigali n'abasigaye hano tukaba tukira amahoro twebwe dushimye nk'uko wakomeje kutuba hafi tukweretse uyu muryango uretse gufasha kugendera yaba abana yaba abanyamuryango ba hafi ndetse n'umuryango mugari kugira ngo ari wo kubakomeza umutima inshuti n'abavandimwe reka umutima wo kongera kubaba hafi nawo ukomeze kuboneka muri bo kandi uburinzi bwawe bukomeze kuba kuri bo kugeza ubwo tuzakubona rero ukomeze gukora ibikwiriye kuri uyu muryango kandi ntituzongera kujya duhura turi amahoro tuzajya twishimira no tubisabye ubuzima bwacu.